kwishyirahamwe rero rishinzwe kohereza no kwakira amafaranga mu minembwe habaye ibirori bidasanzwe. Turi kumwe rero n'umuyobozi w'iyo kampu atubwire rero intego y'ibyo birori. Tubaje kuramutsa mwiriho. Mwiriho neza. Intego y'ibirori rero mwakoze kwishyirahamwe kohereza amafaranga no kwakira ibyo bari bihe. Uyu munsi twateganyije gukora ibirori, dutumiramo abayobozi bayoboye aka karere ka Minembwe, dutumiramo abahagarariye amatorero, dutumiramo abahagarariye polisi, dutumiramo abahagarariye ingabo, kugira ngo tubashe kuganira n'abaturage tubereka umumaro kampani y'ingi twazanye hano ibafitiye. Kuko kugeza ubu ngubu abenshi twumva amakuru hirya no hino kuko bakinyagwa amafaranga mu nzira tukibaza impamvu. Nicyo cyatumye rero tugira ngo duhamagare abayobozi tubashe kubaha iyo message bayigeze ku bantu bose abatashoboye kwita abantu. Niyo ntego yo kugira ngo duhamagare abo bayobozi bose. Ni bihe bishashe rero mwazanye abaturage ba Minembwe nk'ishyirahamwe ry'iterambere hano Minembwe? Nk'uko mubizi abantu benshi bazi kuko uburyo bwo kohereza amafaranga no kwakira amafaranga twabikoraga mu buryo busanzwe gusa bwa transfer normal, ariko kuri ubu ngubu bikurikiranye n'uko isi igenda itera imbere umunsi ku wundi, ubu turakoresha za M-Pesa, tugakoresha za Airtel Money, tugakoresha za PayPal Mobile. Numva rero mu birori tuvuga ijambo wavuze kuko nka high promotion cyangwa se bonus gutuma amafaranga ku buntu ni gutemeze abaturage ba Minembwe bazishimiye. Intego yacu ubundi ni ukugira ngo dufashe abaturage mu buryo bwose bushoboka, kugira ngo umuturage agire ikintu yakohereza bitamugoye bitamuruhije cyane. Nicyo gituma rero no muri ubwo buryo bwo kugira ngo tubafashe, kuri ubu twahisemo kubahereza promotion y'ibyumweru bibiri bohereza amafaranga ku buntu. Ishobora kusaba abaturage ba Minembwe muri rusange mu kurangiza kugira ngo bakomeze bagane rino shyirahamwe? Ndasaba abaturage ba Minembwe bose kugana ishyirahamwe ryohereza no kwakira amafaranga hano mu Minembwe, nibo ryaziye bareke kuzajya bakomeza bahura n'ingorane zo kohereza amafaranga, kuko nta yindi ntego n'imwe yazanye ishyirahamwe usibye gufasha abo baturage mu buryo bwo kohereza no kwakira amafaranga. Warangiza uvuga amazina yawe? Amazina yanjye nitwa Mureta Rutonesha Etienne, nkaba ndi umuyobozi w'iyi kampani y'iterambere hano. imurenge.com